ubundi ikintu umaze kubona abantu mwese mufana The Ben mwese muri abanebwe. Kose Bruce Melody yitwa Munyakazi nicyo cyatuma atagira umunebwe. Erega ubundi izina ryo muntu kuba yitwa Munyakazi ni ikimenyetso cy'uko akunda akazi. Ariko ako kazi yagakora atagakora yaretse atayiga. Kandi nanone ujye umenya ko Tayiga atari umwami w'ishyamba. Umwami w'ishyamba ni intare. Nzabimenya umunsi Tayiga yashinze inzara muri cya kido cya Munyakazi. Inyamaswa zibera muri pariki. Tayiga nta kuntu yava muri pariki igire muri Kigali. Urabizi neza ko pariki ahantu hose ibiziti. Ibyo shatuwe tubivuyeho. Wabonye ibintu nagukoreye muri arena. Akanya si suba Bruce Melody. Ubundi iyo Bruce Melody yagiye muri arena nanjye numva ko nagezemo. Ni murumuna wawe? Wapi? Ni mukuru wawe? Wapi? None se gute wumva ko Bruce Melody yageze muri arena nawe wagezeho? Basi se wenda ari ukuntu ufitanye agasano ka Afrika Mose aha. Ariko ibyo wakigira byose ntago wakibagirwa ibintu twakuye muri arena. Bruce Melody performing live ku YouTube iri kurebwa n'ibihumbi 20. Noneho The Ben yagerekerwa n'ibihumbi 12. Ariko narumvisha ngo nawe ngo Garaferi yagiye gukoresha sajari. Ariko ngo nawe yatayiga yawe kigira kuri stage ukabona ibintu Bruce Melody yakore kuri stage. N'abafana bose bashize muri arena. Wese yigira inama yo kurira. Gute se kandi The Ben yageze kuri stage abafana karimba izina rye. Aha, nanjye byaranangaje. Ariko ibyo wakigira byose bro, The Ben ni umuregent. Ni umuregent nyine byaragaragaye twabiboneye muri arena. Ariko n'ubundi The Ben yitwa Tayiga. Jewe ntabwo nshobora kwiyita gakoko. Oh my god, bro. Oh, hell.